Tuzahora twibuka ineza yawe Mwami ku batuye isi. Waje ufite umugambi wo gucungura umuntu, ntiwaduhaye nk'uko ab'isi batanga, ntiwatugereye mu kebo ngo wenda kazagaruke. Ikiguzi twagura imigisha uduha cyava hehe? Nukuri ntitwabona uko tukuvuga, uretse ko wowe ureba imitima yacu uburyo inyuzwe. Haleluya Jehova mwiza, mu bikomeye ubukomeye uri rutare, mu rugo iwawe tuhabonera byose. Himbazwa Uwiteka uri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yabande wasezeranye kutubera inkingi, inkingi y'igicu n'iy'umuriro, utuyoboza mwuka wawe wera, Mana yacu himbazwa. Waratwambitse uradukikira, urwo rukundo nirwo ruduhata tukuvuga tugushima. Twanyuzwe n'ikizu tugaburira, mubyeyi w'ubuntu n'imbabazi, dukomeje amasezerano meza, utinze aba hafi mbarinda isari, ibirenge byawe ntibyahagaze kugendagenda iwacu. Waratwambitse uradukikira, urwo rukundo nirwo ruduhata kukuvuga tugushima. Tuzahora yawe Mwami ku batuye isi, waje ufite umugambi wo gucungura umuntu, ntiwaduhaye ntiwatugereye mu kebo ngo wenda kazagaruke. Ikiguzi twagura imigisha uduha cyava hehe? Nukuri ntitwabona uko tukuvuga, uretse ko wowe ureba imitima yacu uburyo inyuzwe. Haleluya mu bikomeye ubukomeye uri rutare, mu rugo iwawe tuhabonera byose. Himbazwa. Intambwe tugezeho ziguka n'ukuboko k'Uwiteka kwabanye natwe, bamwe mu bo twatangiranye umurimo bararambiwe bararekura, imiyaga irahuha Satani ashaka urwaho, ariko twubatse ku rutare Yesu. N'uyu munsi wa niwe ukitubereye akabando twicumba, tuzahora twibuka ineza yawe Mwami ku batuye isi. Waje ufite umugambi wo gucungura umuntu, ntiwaduhaye nk'uko ab'isi batanga, ntiwatugereye mu kebo ngo wenda kazagaruke. Ikiguzi twagura imigisha uduha cyava hehe? Nukuri ntitwabona uko tukuvuga, uretse ko wowe ureba imitima yacu uburyo inyuzwe. Haleluya Jehova mwiza, mu bikomeye. Ukomeye uri rutare mu rugo iwawe tuhabonera byose. Himbaza Haleluya Jehova mwiza mu bikomeye ukomeye uri rutare. Nukuri ntitwabona uko tukuvuga uretse ko wowe ureba imitima yacu burya inyuzwe. Mu rugo iwawe tuhabonera byose. Himbaza Haleluya Jehova mwiza mu bikomeye ukomeye uri rutare. Nukuri ntitwabona uko tukuvuga uretse ko wowe ureba imitima yacu burya inyuzwe. Haleluya tuhabonera byose.